Red Blue JD. Two pastors are facing a death sentence accused of espionage. Government officials are using information found on a laptop as evidence to... Reka nifashishe inyandiko n'ubundi tuganire. Benjamin Parker n'umwanditsi w'umuhanga mu kinyamakuru cya Providence Mag mu nkuru yanditse tariki ya 18 kwakira mwaka wa 2019 yagarutse ku magambo yavuzwe n'uwahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Gerald Ford ubwo yemereraga ko CIA ikigo cy'ubutasi bw'Abanyamerika cyakoresheje abamisiyoneri nyine intumwa zivuga butumwa bakabakoresha muri ibyo bihe nka maneko nk'intasi za Amerika ndetse bakabangenderwa mu bitero bya karundura Amerika yagabye kubanzi muri ibyo bihe. Ikige Perezida Gerald Ford yibukije abaturage batuye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko nta mususu n'ingingi mira afite mu kuvuga aya magambo, ndetse atangaza ko abihaye Imana bitise abo wakita abakozi b'Imana. Amerika izakomeza no kubakoresha ku giciro cyari cyo cyose mu gihe kizaza, ariko ikabasha kwegeranya ubutasi bwayo ku mwanzi wese. Iyi yari intego Leta Amerika yari yihaye nko gukura icyitwa gatotsi cyose cyashoboraga gutuma bayica urwaho maze gahindurwa amatongo kubera umubare mwinshi w'abanzi yari imaze kugwiza. Iki gihe abagombaga gutangara n'abaturage ba Amerika gusa n'abandi bose basomaga ibinyamakuru bihandikirwa, kuko mbere yaho umubare w'abatasi bakoreshwaga na CIA abakozi b'Imana bari basanzwe biganje ku bwinshi, kuko ubwo inteko ya Sena iteranaga yiga ku butasi bw'igihugu igihe beguraga raporo ya CIA, abagize Sena bose nabo byabanje kubashobera ubwo bamenyaga ko CIA yakoresheje abavuga butumwa bagera kuri 21 nk'abatasi bayo bayinekera buri gihe. Igitangaje kurushaho nuko basobanuriye abari bagize Sena icyo gihe ko umubare mwinshi wabo bavuga butumwa bakoraga nk'aba double agent, bivuze ko banekeraga ibihugu bibiri Amerika n'ikindi gihugu. Usesenguye amagambo abayobozi bakuru ba CIA bari bamaze kuvuga bisobanuye ko aba bavuga butumwa bakoresha hari ibindi bihugu bikomeye byari bisanzwe bibakoresha nka maneko zabo. Amerika icyo yari ikoze kwari guhakazi n'ubundi umuntu usanzwe agakora, ariko ukamwishyirira kubeshya wa mbere kuko rewe gusa ugikorera, kandi ahubwo ucunga inyungu z'ibihugu bibiri. Byasaga naho hari ibindi bihugu byari byararushije ubwenge Leta Amerika no kureba kure bakabasha gutangira kubyaza umusaruro icyizere n'ibyiringiro bavuga butumwa bagirirwa. Aha niho Leta Amerika yaboneye ko yatanzwe nyuma y'umusaruro yari imaze kugiraho nyuma yo gutangira gukoresha uruhuri rw'abapadiri, ababikira, abapastor n'abandi bose bahumaga amaso rubanda bigize nk'aho bakorera Imana ariko ari abicanye n'abatasi iruharwa. Inkuru y'abavuga butumwa banekeye Leta Amerika mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi yose yabaye imwe mu nkuru z'ibanga zahejwe igihe kirekire, kubera ko iki gihe abihaye Imana b'abakirisitu nyine bakorera idini gatolika aribo bagize uruhare rukomeye binyuze mu bufatanyacyaha n'ubutasi kugira ngo intambara ya kabiri y'isi yose ibashe kurangira. Muri icyo gihe Leta Amerika ntabwo ariyo yonyine yari yihariye ikata yo gukorana n'abavuga butumwa n'abihaye Imana mu kwegeranya ubutasi bw'ingenzi ku rwego rw'isi. Mu bihe byakurikiyeho nko mu ntambara y'ubutita, ubutasi bw'abihaye Imana bwabaye turufu ihambaye, kuko iki gihe Stasi aribwo butasi bw'Abadage bwatangiye kwinjirira insengero maze batangira kuremamo amatsinda mato mato aho yari agizwe n'abapastoro, abarimu bo mu mashuri makuru ndetse n'abanyeshuri bigaga mu iseminari icyo gihe, maze bahabwa inshingano zo kubanekera. Indi nkuru isa nayo mu mwaka w'1977 urusengero rwa Unification Church rwo muri Korea y'Epfo rwakoreraga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwabaye inzira yanyuzwagamo amakuru y'ubutasi bukenewe na guverinoma ya Korea y'Epfo. Iki gihe abavuga butumwa bakoreraga muri uru rusengero bakoresha uko bashoboye kose ngo babashe kwigarurira bamwe mu bagize Kongere ya Amerika, ndetse bagakabya babahanurira ari nako babahamagara mu byumba by'amasengesho kugira ngo bamarane igihe kinini birangira ari amakuru babakuyemo arebana n'imipango iri gutegurwa na Leta ya Amerika. Ubu butasi bwatangwaga n'uru rusengero bwagize akamaro gakomeye muri operasiyo zitandukanye Korea y'Epfo yakoreye muri Amerika, ndetse by'umwihariko urusengero ruba ingenzi cyane kuko ariho hegeranyizwaga ubutasi mbere y'uko bwoherezwa ku biro bikuru, ndetse hagategurirwa na operasiyo zose Korea y'Epfo yagiriye muri Amerika muri ibyo bihe. Ibi bitugarura ku makuru ya kera
agaragara ko Vatican ifatwa nk'umurwa wa papa kera yahoze ifite ikigo cy'ubutasi cyitwaga Holy Spies bitise abandi bakacyita entity ikiri nacyo kigo papa Pius wa 12 yakoraga akoresha mu migambi mibisha ya hato na hato agamije kwica Adolf Hitler entity ikigo cy'ubutasi bwa Vatican muri ibyo bihe yarigizwe na bamaneko babihaye imana mu nzego zitandukanye ndetse bafite umwitozo uhambaye ku kigero cyo guhangana n'abanazi bari bayobowe na Adolf Hitler. Muri iki kiganiro turarebera hamwe ku mateka yaranze maneko z'abavugabutumwa ibyo bakoze n'ibigo by'abaranze bishobora kuba benshi muri twe ariho bamwe bakomora ubutekano usesuye n'ubuhangange bwa bimwe mu bihugu bikomeye uyu munsi mwisi ngo wayikaze kumva iki kiganiro. Inyandiko zo turi bwifashishe ni nyinshi kuko yiganjemo Kansas Press, Providence Mag, Washington Post n'izindi nka Catholic News Service y'i Vatican. Nitwa David Kayiranga ngo wayikaze kuri Red Blue JD. The children of Israel just before they came abana ba Israheli mbere yuko baza bamaje gufata umwanzuro wo kohereza maneko n'abatasi kuri ubwo butaka bari baragize insinzi nziza mu ngamba barwanaga n'ibisirikare nk'urugamba rumwe bigize kurwana n'abasirikare baturukaga mu bikingi bya Kanani ndetse nabo mu bice bito byo hepfo ya Negev mu bindi bice byose hafi ya byose bigize igice cy'amajyepfo cy'ubutaka bwa Israheli. Mu mirwano bitwaraga neza cyane bagatsinda ku buryo ku rwego rwo hejuru bari igisirikare gikomeye ndetse bagari insinzi ikomeye. Nibwo hakurikiyeho bamwe mu bayobozi maze baravuga ngo niba twifuza kugenda tukarwana tugatsindira ubutaka reka dukore ikintu ngenderwaho mu gisirikare tunyure mu nzira za nyazo. Icyo kintu fatizo mureka twohereza abatasi imbere yacu babanze bajya gusuzuma no gutata kuri ubwo butaka babanze barebe n'iki kiriyo babanze babeyo ndetse banahatembere nibwo buryo bushobora kuzadufasha kugira ngo tubashe gufata umwanzuro w'iturufu tuzakoresha kugira ngo tubashe kongera kwegukana insinzi y'igisirikare cyacu insinzi y'ubutaha ndetse n'uburyo twabasha kwegukana ubwo butaka. Aya ni amwe mu magambo yakoreshejwe na Monte Judah akaba umuyobozi w'urusengero mu materaniro yitiriwe intara y'icyana cy'intama Ryan and Ramb Ministry. Iki gihe yarimo asubiza ku kibazo yari yabajijwe n'umuyoboke witwaga Veronica amusobanuza niba koko Imana yarategetse Musa kohereza abatasi bitise maneko i Kanani ubwo bihugu bitandukanye byamenyaga agaciro ko kubanza kwiga umwanzi mbere yo gutekereza icyo umukoraho cyose. Nibwo ijambo ubutasi ryatangiye kuvugwa mu kanwa ka benshi mu buyobozi bakomeye batangiye gushyira hasi amagambo yari asanzwe amenyerewe mu kanwa kabo nk'amasasu n'imbunda ibiturika n'ibindi batangira gukoresha ubutasi n'amaneko. Mu bihugu byo mu Burayi niho byumvikana neza nk'aho za bullets, guns na explosives bitazaga ku nyigo y'urugamba n'intambara ahubwo spy and intelligence agency information nyine bisobanuye amakuru yatanzwe na za maneko n'aba agent bakorera ikigo cy'ubutasi bigatangira guhabwa agaciro katigeze kabaho mu mateka. Ibi byose bisa n'ingaruka zatejwe n'urugamba Abanyamerika batangije mu gihugu cyabo bakeneye impindura amatwara ikizwi cyane nka American Revolution. Impamvu mvuze ko byose byakomotse ku ntambara y'impindura amatwara y'Abanyamerika ni uko iki gihe bitangazwa ko aribwo maneko wa mbere mu mateka yari agiye kubaho. Iki gihe nyine George Washington wari general mu gisirikare cya Amerika akaba ari nawe wayisaba perezida wa mbere wa Amerika ubwo yaratsinze urugamba rwo kwibohora ingoyi y'Abongereza nk'uwari ugiye kuyobora urugamba rw'impindura amatwara yabonye ko atabasha gutsinda Abongereza mu gihe nta makuru ahagije bafiteho nyine ngo bamenye aho imbaraga zabo ziri dore ko babarushaga buri kimwe gishobora kuba cyakinirwa mu rugamba. Mu mwaka w'1778 nibwo yatumye Bwana Benjamin Tarimagad wari mu bagabo yizeramo ubushobozi bakoranaga maze amutuma kuneka Abongereza babaga mu duce twahozemo intara ya New York n'ubu ngo amenye ahantu hose bakorera ndetse ngo amenye n'ibyo bapanga byose. Nyuma yuko rero George Washington n'ingabo zo watsinze bisa naho guhera iki gihe Amerika yabanzaga kumenya amakuru menshi ku mwanzi mbere yuko anatekereza kwishora mu rugamba nawe nyine bakabanza kumwigaho. Amateka yakomeje bigira n'ubwo ubutasi bumenyekana ku isi hose nk'iturufu y'intwaro ya mbere ku rugamba maze mu nce zimwe n'amashuri yigisha abatasi n'inzira bifashisha hamwe na hamwe aratangizwa. Nyuma y'iyo myaka nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika
byageze ubwo batangira gutegura amarushanwa agamije gutoranywamo abajya gutozwa mu nzego z'ubutasi nyine ubwo muri iri rushanwa bari bazi nka Ivy League nyuma yaje kujya riterwa inkunga na CIA nyuma y'ibi hakurikiye urutonde rurerure rw'ibigo byatorwagamo abanyeshuri b'abahanga babere kwinjizwa mu butasi ubwo harimo ibigo nka Yale nubwo kitagikora hagakurikiraho Georgetown hakaza kaminuza yitiriwe George Washington kaminuza ya Maryland na American University ukuri nako rero impande zose z'isi ubutasi buhambaye bwari burimbanyije muri operasiyo zitandukanye z'injyana muntu byaje kugira ubwo rero bihatiriza leta ya Amerika kwinjiza abavuga butumwa nka maneko unshya kuko izindi nzira zose zakoreshwaga isi yose yari imaze kuzimenya ndetse zihuriyeho bikagarukaho ahanini nyuma y'ugutekereza ku gihano cy'umutasi bitiyise maneko byari bimeze nkaho cyari hamwe ku isi hose kuko nyuma yo gufatwa bahitaga bicwa mu nkuru yanditswe ku rubuga rwa time.com ikaba ari inkuru igaragaramo abasirikare b'abanyamerika basasakira muri Casablanca ho muri Morocco ni inkuru yatangajwe nyuma y'imyaka igera kuri 77 kuko inkuru nyakuri yabaye mu mwaka w'1992 ariko yatangajwe ejo bundi umwaka wa 2019 yanditswe bwa mbere na Matthew Averill Sutton amabanga yari muri iyi nkuru iki gihe yose ashamikiye kuri William Alfred Eddy uyu William Alfred Eddy niwe watumye inkuru imara imyaka 77 yose ndetse ni nawe wihishe inyuma y'iyo Operation Torch yakozwe na leta ya Amerika mu bihugu biherereye mu majyaruguru ya Afrika bagambiriye gukuraho imyumvire n'ubuheza ngundi bwagaragaraga mu baturage biganjemo abayisilamu b'icyo gihe bari batuye muri ibyo bice mu mugambi bavugaga ko bagamije kugarura amahoro nyuma y'intambara zari zarashegeshe isi bamwe bikarangira bigize ibyigenge ese muri make uyu William Alfred Eddy yari muntu ki amateka agaragaza ko William Alfred yavutse tariki ya 9 Werurwe 1896 akaza kwitaba Imana tariki ya 3 Gicurasi 1962 afite imyaka 36 y'amavuko yakoze imirimo itandukanye mu gisirikare cya Amerika aho yari mu gice kirwanira mu mazi aribo US Marine mu myaka itandukanye kugeza ubwo yaje kuba maneko ya leta y'igihugu cye nyine leta z'ubumwe za Amerika ibirenze yafashije leta ya Amerika kurwana mu ntambara ya mbere y'isi yose n'intambara ya kabiri y'isi yose nubwo tugambire kuvuga akamaro yagize mu butasi bwa leta ya Amerika duhuje n'ingingo yacu dukomeje rero ubwo intambara ya mbere y'isi yose yarangiraga William Alfred ubuzima bwe yisomera nk'ubushyize mu biganza by'Imana kuko yavugaga ko ari yamurokoye mu ntambara ari bwaje guhinduka umuvuga butumwa akajya asangiza ubutumwa bwiza n'imbaga nyamwinshi kugeza ubwo umurimo we yagiye kuwukorera mu bihugu byo mu isi ya Kiisilamu nyine biherereye mu majyaruguru ya Afurika nka Morocco Algeria n'ibindi dusubiye inyuma gato iki gihe benshi bari bazi ko yeguriye Imana byarangiye ibintu by'imbunda n'amasasu yabishyize hasi ariko ubwo igihugu cy'Amerika ubwo cyasubiraga mu ntambara agana mu 1944 yabaye uwa mbere mu bavuga butumwa baje ku murongo w'imbere mu gutanga ubufasha begura imbunda ndetse zimwe za rutura ngo barwanire igihugu cy'ababyaye byari bitangaje kuba muribaga mu mboni y'umuvuga butumwa ariko ibi ntacyo byari bivuze kuko bazi ubuhanga bwe mu kuboneza isasu ku gipimo n'amanyanga ahamba yari afite mu gutuma agusha umwanzi mu mutego ibi nibyo byatumye aza kuba umwe mu bavuga butumwa bongeye kwitabazwa na leta ya Amerika ngo batangize ikigo cya mbere cyakoraga ubutasi ku bihugu by'amahanga cyamenyekanye nka OSS bisobanuye The Office of Strategic Services kuri iyi nshuro wari usanzwe mu busirikare wabaye umuvuga butumwa nyuma y'ubuvuga butumwa hiyongereyeho kuba maneko mu 1937 mbere y'imyaka 5 ko operasiyo iba ibwaje koherezwa mu gihugu cya Maroc aho yari agiye kwitoza inyigisho za Korowani ndetse akamara imyaka yitoza kuvuga no gusobanukirwa birushijeho ururimi rw'icyarabu hagamijwe ko amenyana na bamwe mu bayobozi bakuru mu idini ya Islam bisa nko gucira inzira operasiyo ya Torch Amerika yateguraga kuhakora mu mwaka w'1942 umwaka umwe nyine abasirikare bajemo mbere yo gutangira urugendo aza muri Morocco imbere y'abagize Sena ya Amerika William yibukijwe ko ajye mu isi itandukanye ko mu gihe atagize ubwitonzi n'amakenga avanse n'amanyanga azagaruka mu gikarito nyine bisobanuye ko azaza ari umupfu wari ugiye nk'umuvugabutumwa nyine ubwo arajya arishushanya gusa ubutumwa bwe bwa mbere
bari bamutumye kwica operasiyo Torch yarigamije kwica abadage n'ingabo z'abataliyani zagize ibyo bihugu bya Morocco, Algeria nk'uturima twabo bafatanyije n'imitwe byigomeke. Akigera muri Morocco nk'uko yabyanditse mu nyandiko yahaye Donovan warukuriye OSS William, ibyo bari bamutumye yatangiye kubirengaho byaje gutuma ahindurirwa izina. Uko byagenze we yaragiye atata abantu bose bari muri ibyo bihugu boherejwe na leta y'Ubudage bitise umutariyano, maze akodesha bicanye ruharwa bahoze mu gisirikare cy'Ubufaransa barungarungaga muri zonce maze babiraramo. Iki gihe icyo William yari yoherejwemo nk'ubutasi yaragihinduye programme y'ubwicanyi. Uyu niwe muvugabutumwa warubashije kumenyekana ari maneko akaba n'umwicanyi. Amateka yaraje yiyongera ku yabandi bavugabutumwa bamubanjirije nka Theodore Murray wavukiye mu bice bya Romania y'ubu. Murray we yari umupadiri wemewe na Kiliziya Gatolika, ariko birenzeho akaba yaranakoreraga ikigo cy'ubutasi bw'abasoviyete ahaje guhinduka Uburusiya bw'ubu. Uretse kuba umupadiri, Theodore yari yaranaciye mu gisirikare ubwo yaganiraga n'inshuti ye igice gito ku mateka aranze ubuzima bwe. Theodore Murray yasobanuye impamvu yavuye mu bupadiri akajya kunekera Uburusiya. Yagize ati, mu gihe cy'intambara ya mbere y'isi yose nari umuyobozi wa chapeli, nari naramaze kuba padiri, gusa nyuma naje gufatwa nk'imfungwa mu bandi baturage bo mu gace naturukagamo ka Romania. Nabonye ibintu biteye ubwoba cyane, nk'abasore bakiri bato bapfaga buri munsi navanwaga muri gereza imwe nk'imirwa handi ari kubanyicisha inzara kimwe n'izindi mfungwa. Nyuma bamwe twaje kurokoka, abandi bicwa na Tifiris. Nibwo icyizere nari mfitiye Imana cyaje gutakara ndetse kirashira burundu. Byose mbivamo niyemeza kwinjira igisirikare, niyemeza kwinjira igisirikare cy'Uburusiya kuko sinari nkiri umwana w'igihugu navukagamo cya Hongoriya, sinari nkiri umukirisitu yewe sinari nkiri n'umwana w'umuntu. Nibwo nahise mpinduka umwe mu bagendera ku matwi ya gikomuniste. Guhera ubwo nyine nibwo atangiye kuba umurusiya wari umupadiri aza guhinduka mu maneko ihambaye, maze yoherezwa gutata ubwami bw'Abongereza ku mazina mashya ya Paul Hardit. Nyuma yaje gukomeza guhindurirwa amazina nk'ubwo yiswe Peter kubera inshingano zitandukanye yagendaga ahabwa. Zimwe mu ngero ni nk'igihe yahabwaga inshingano zo kuneka abagabo batanu bari bagize ubuyobozi bukuru bwa kaminuza ya Cambridge aribo Kim Philby, Donald Macrae, Guy Burgess, John Kakeross na Anthony Burnt. Abandi yatasi ni nka Arthur Wine wari wahawe akazi ka Edith Trudor Hart muri kaminuza ya Oxford. Ubutasi bwose yabwegeranyaga yemwe yewe nta mususu, dore ko yabaye ubwo mu batasi bashimwe cyane na Joseph Stalin. Yaje kuva mu Bwongereza mu 1937 nabwo kuri pasiporo y'impimbano agaruka mu Burusiya. Iki gihe bisa naho yaramaze kumenya ko ubwo yirukiraga kuba padiri yari yarahombye byinshi, ndetse abona ko nta wundi murimo mwiza nko kuneka. Nibwo mu mpera z'umwaka w'1937 yaje gucika Uburusiya. Hashira igihe yaraburiwe irengero, nyuma nibwo yaje gufatirwa muri Amerika avuga ko yarasigaye anekera Ubudage. Icyakurikiyeho yagatuye igihano cy'urupfu mu minsi yakurikiyeho, wari padiri apfa kaswe umutwe nka maneko. Ndabashimiye cyane kuba muhitamo Red Blue JD. Nitwa David Kayiranga. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si, abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha interineti.
buri wese muri twe arihariye ateye ukwe afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese none niba dutandukanye kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe ntabwo bikiribanga ko ari we wese uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe Red Blue JD ni inkuru yo kubara ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose Nta muntu nzi wakoze ibirori inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbara nkuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'abwumvise hari ikibazo kimwe kirebana n'ingingo ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza abakorera munsi isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo wahamagara kuri 0788 536 55 55 Red Blue JD.